kondisiyo nabandi kujyana hose aba ku mana aba mwijuru haba ikuzimu nta kibazo icyo pfa nuko miliyoni 50 wasabye uzibona inzu nziza wasabye uyibona etage nziza wasabye uyibona imodoka nziza wasabye uyibona aye ambwira ngo ni impano y'Imana ikinda nyemerera iyo modoka ya impata yima n'uburenganzira ibi pingayi buretse mbanze ngo ikundura umupingayi urabona ikintu kijemo buretse ubufunzi urabona singozemo kubera kanyombye ongera ufate gutya vuga ati nje no mugisha ni umugisha vuga ati nje no mugisha ni umugisha sindo mupingayi sindo mupingayi buretse kanyombye ibintu abarimo ntaga babiri mupingayi buretse buretse urukwitegereza wari kwitegereza ubunje twaza gufungura hano musange ka kapapuro ntakaribu wanyumvishe urukwitegereza buretse ni mazima njewe mba ndi kukwereka ibintu ukabipinga wa mugabo utangiye njengiye kumira mabuye njye kumira mabuye umvase njye kumira mabuye aguhinguke munda njengiye kumira mabuye fata ya mabuye za n'uyu kanyombye ureba hano guri tushobora kumubura kongera kumubura ibyo nibyo ngiye kunyomoza noneho wowe witegereze njya nka mpano y'Imana wafashwe kekwaho gusambanya ku gahato ndisiyo nabandi kujyana hose aba ku mana aba mwijuru haba ikuzimu nta kibazo icyo pfa nuko miliyoni 50 wasabye uzibona inzu nziza wasabye uyibona etage nziza wasabye uyibona imodoka nziza wasabye uyibona urusengero rwiza wasabye urubona urusengero rwiza nari kubwira ati hari abantu baba bari mu nsengero benshi bakorera ikuzimu ariko hari abantu benshi batabizi ugereranyije neza ushobora no gusanga abasitari bo bararangije no kwitamba baritangiye n'igitambo kuko ndi warya hiti nta hantu wanyuze ndi wazamuka nta hantu wanyuze na hamwe eliminati se yo eliminati n'umubare wa 666 yego uwo mubare yuvuze ubona byinshi byiza ubona icyifuzo cyawe urasengerwa bakanagusengera buri kimwe cyose ukakibona n'umuntu wemere kujya muri eliminati wese agomba kumvira n'Imana rega buriya n'Imana irakora ni Imana hari gitanga eliminate si kuzimu gusa yes banyarwanda banyarwanda kazi mwese turabakunda cyane ni wa mungu wanyu impano y'Imana bagiye bavuga ibintu byinshi ibitangaza bitandukanye ku isi no mu ijuru no kwa satani bamuvuga ibintu byinshi kuri satani nimba ziranye na satani ntago tubizi nimba ziranye n'Imana ntago tubizi dore ibitangaza akora mu bimwe bitangaza ajya akora ubwejo bundi yahuraga na radio BBC bashaka gukorana ikiganiro nibwo yangaga ibyo yashakaga byo bashakaga kumubaza mpano y'Imana turakwemera ukora ibitangaza bimwe na bimwe bitandukanye wavuye abantu barakira abari bafite indwara nyinshi zitandukanye barakize wakoze ibitangaza wafashije abantu amayetaje yose ahagaze mpano y'Imana yagize mu ruhari uriya musore mureba uyu musore mureba uyu musore mwumva yavuye benshi indwara zidakira yafashije benshi yahaye benshi umugisha yewe yatanze umugisha ugendanwa yatanze umugisha wo mu mufuka mpano y'Imana yabwije abantu kuri inzoka arazihamagara akazifata mu modoka yagenda mu inzoka buri kimwe cyose kibamo yewe uko wayibona ni kuriya arafungwa agafungurwa nta cyaha aba yakoze mu by'ukuri impano y'Imana iyo bamufunze n'abandi bafungwa bamusanga hanze ariko kubw'uko nta cyaha aba yakoze akagaruka mu nzu y'imbohe agategereza ko ubutabera bumurenganura uyu musore yakoze ibitangaza byinshi uyu musore yafashije benshi yewe yatanze urubyaro ku bataro barufite yatanze ubuzima busanzwe yatanze umugisha yewe utarufite urubyaro yararubonye uburwayi budakira bwarakize yewe hari benshi bamubeshye bamugambanira bavuga ibintu byinshi ku isi bigiye bitandukanye kuri impano y'Imana kandi bamuharabika kandi bamubeshyera ni ukuri impano y'Imana ni impano y'Imana yagiye akora ibitangaza rimwe na rimwe uramubura iyo muri kugendana uramubura mu nzu y'imbeho uramubura ahantu hose waburi impano y'Imana yashatse kubura arabura nyuma nk'ako guhumbya ukongera ukamubona mu kanya gato cyane mwebwe mudukurikiye mushaka impano y'Imana ni umuntu udasanzwe ntago upfa kumubona ntiwamushaka umubone umushaka kuri nimero ye ngendanwa akira nimero ya mpano y'Imana akira nimero ya mpano y'Imana 0 7 8 50 593 iyo niyo nimero ya mpano y'Imana umushaka akora ibitangaza bitandukanye atanga ubwenge atanga umugisha atanga amahoro mu rugo rwabuze amahoro
mu byukuri igitangaza cya mbere nuko abantu bose baba bagenda bari kumwe harimo abagenda bagira ikibazo gitandukanye gikomeye ariko bamwe bakamubwira ngo ntambaraga gira bamwe bakabibona mu mbaraga ze ariko mpano y'Imana kuri bitangaza reka dukomeze turebe bitangaza bigiye kuba ibitangaza bigiye kuba turabona igi turabona zahabu imuri imbere iyi ni zahabu imuri imbere amwe n'igi ritoya riterwa n'inyoni cyangwa umusuri kadukomeze turebe bitangaza mu bantu benshi agiye avura mu bantu benshi yafashije no mu bantu benshi bafite ubutunzi kubera mpano y'Imana social media nka mpano y'Imana wafashwe kekwaho gusambanya kugahato rep uyu rero uyu mpano y'Imana ni kwazwe mu social media ubundi ni ngiye nshuti Ezekiel nawe imbuga nkoranyambaga ziramufata yerekana ngo kuna akora amafaranga bagafata audio bakagenda bakazeditinga barangiza bakaplodinga bagashyiraho nimero noneho abantu bakirwa bahamagara ngo barashaka ubukire ubwo ngubwo akavuga ati urashaka ubukire uzaze uzaze ngo uhama uzaze ngo amafaranga ariko uzaze witwaye witwaje ayo wifuza ko nzagukubira inshuro icumi inshuro zingahe ubwo rero hariho abagenda hari aho abanza agasambanya yanyuze akatwa n'amafaranga akababwira ko imbaraga afite zikuri kuzima ibyo byose ni ibyamamazwa yatawe muri yombi ejo ku cyumweru njya mu itariki 27 akurikiye mu cyaha cyo gusambanya ku gahato ndetse no kwihisha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ibyo ni ibyaha iperereza riracyakomeje afungiye hano Kacyiru iperereza riracyakomeje ubwo ndakeka ko hari n'abantu benshi bashobora kuba yarashutse ni umwanya mwiza niba wumvise iki kiganiro ukaba warashutswe na mpano y'Imana akubwira ko zaguha amafaranga turagusabye ko wakwegera rimwe ugatanga ikirego ageze umuntu uguha miliyoni niwe mushinga wakora miliyoni eka we nge uramutsimaye miliyoni nabanza nkagura agafuka k'umuceri k'abana nkabagura n'icyo kinyama bamara kurya nkahita njya kubomora umugore w'umuzungu none indangamirwa y'umuzungu nkamwishyura ibyo wagize atya atya hasomeza amaganga amasara avuga ati bidahuye n'ibi ndashima Voy a sin novio bajo cacugenda tacusilla, tu hermana va a enviar